Mu gihe rero mwari muri mu Rwanda, hakunze kumvikana ubwumvikanye buke bwari buri hagati ya bwana Jean Jacques Roger Bobo nawe. Ese byari bihagaze bite? Mushobora kugira icyo mutubwira? Uko ibintu bimeze, ntabwo twari duhuje imyumvire y'uko ibintu byari bimeze. Nawe mpagarariye ibirebana n'umutekano, we ariko arebana n'ibijyanye na politiki cyane cyane, usibye ko nta nama n'imwe ntitabiraga yo ku rwego rwo kumenya uko ibintu byabaga byifashe n'uburyo nagombaga gukorana n'ingabo zanjye. Imishyikirano yayikurikiraga uko ashoboye, gusa ni uko atahaga agaciro ibyo intagondwa zishyigikiwe n'ubutegetsi bwa Habyarimana zakoraga. Byatumaga ntanga amakuru menshi kumurusha, kubera ko yari Umunyafurika, ngewe ndi umuzungu wo muri Amerika y'Amajyaruguru. Benshi bakundaga kumva ko ibyo avuga ari ukuri. Roger Bobo rero bivugwa ko yari ari ku ruhande rwa Perezida Habyarimana, naho wowe General Romeo Dallaire bikavugwa ko wari uri ku ruhande rwa FPR ndetse n'amashyaka ataravugaga rumwe n'ubutegetsi bwo mu Rwanda icyo gihe. Murabitekerezaho iki? Ayo ni amanjwe, yego ni amanjwe. Siko nkubwiye se? Roger Bobo yaraziranye cyane na Habyarimana kundusha, kimwe na Boutros Ghali, byatumaga bamwiyumvamo. Ku giti cyanjye ho, kuko nari mfite umutekano mu nshingano zanjye, nagiraga ibiganiro n'iyoboraga ingabo icyo gihe mu Rwanda n'uwa gendarmerie Ndindirimana, kimwe n'uyoboraga ingabo ku rundi ruhande Paul Kagame. Hose narahageraga nkoresha Icyongereza, ahandi ngakoresha Igifaransa, ariko ku giti cyanjye mbona ko harimo uguseta ibirenge rimwe na rimwe. Kubera izo mpamvu rero, ibintu bimwe na rimwe byaradindiraga, kandi igihe kigenda, hamwe bagahora mu myigaragambyo, ahandi abanyapolitiki bashyira mu gaciro ntibari borohewe na gato, kuko no kugera nko kuri CND kugira ngo bahungire byahobaga ari isobe. Mbese muri make byari ibintu byandindizaga, bikadindiza n'inzira y'amahoro.